hariho hose ngo wayikaze cyane. Nitwa Bukize, niba ari ubwa mbere uje kuri urubuga cyangwa se ubonye iyi sura, nkaba rero mbaganiriza ku bijyanye n'ibitabo, incamake z'ibitabo ndetse n'utundi tuntu dutandukanye tw'ubumenyi. Uyu munsi rero nkaba nje gusohoza isezerano, ni igihe kinini mvuga ko nzavuga kuri iki gitabo. Iki gitabo ni igitabo navuga ko cyangiriye umumaro kuruta ibindi byose mu mwaka w'2022. Ni igitabo nasomye mu kwezi kwa mbere, akaba ari igitabo cyitwa The Five Thieves of Happiness, cyanditswe n'umugabo witwa John Izzo. Ngereranyije rero mu Kinyarwanda navuga ko ari ibisambo bitanu bituma wibwa, ubura ibyishimo. Mu gihe turimo hari ibibazo bitandukanye, byaba ari biterwa n'ubukene, byaba ari kubura abantu, byaba se ari uburyo ubuzima bugoye, hari ubwo happiness, umunezero uba mukeya. Hari kubura umunezero by'igihe kirekire, akaba ari byo bita agahinda gakabije. Ibyo ngibyo ni ibintu ukwiriye kujya kwa muganga bakakuvura. Ariko hari no kubura umunezero kubera izi mpamvu eshanu uyu mugabo yashyize hamwe. Reka ntangire rero impamvu ya mbere, avuga ko impamvu cyangwa igisambo cya mbere cyaba kigutwara umunezero ni ikintu cyo gushaka kuba en control, kumva ko buri gihe ugomba kuba ari wowe ukontrola ibintu byose. Ni ukuvuga ngo ntiwa accept ibintu. Reka ntange wenda se nk'urugero, ukaba wenda se ugomba gutangira inama saa mbiri, ariko saa mbiri zagira abandi bakaba batari baza mu cyumba cy'inama, ukaheraho ukarakara nyine, ntiwaccepte, ntiwakire apreza. Avuga ko ikintu cyo gushaka kuba en control y'ibintu byose ugereranyije, yaba ari akazi, yaba ari mu rugo, yaba ari ukubana n'abandi, hari ubwo ushaka ngo ibintu bikorwe gutya, bigende gutya, kubera ko ariko mbyumva. Ariko kubera ko wowe uri ku giti cyawe, ugasanga undi muntu we ntabwo agendeye ku byo ushaka. Uko kuntu rero uba ushaka ko ibintu byose bigenda nk'uko ubishaka, ni kimwe mu bintu gituma ubura umunezero. Kuri ibi by'umunezero rero akavuga ngo ryoherwa n'igihe urimo. Tuvuge iyo nama natanzeho urugero, wowe niba wahageze saa moya ukaba wubahirije amasaha, ntutegereze resulta z'abandi, wishimire ko ibyawe wabikoze. Niba ari goals ufite mu buzima, wowe gira action, wowe gira icyo ukora, noneho resulta ntizibe izo gutuma umera, resulta ntizafekte, ntizibangamire uburyo wiyumvamo. Avuga ku kintu cya intention, ufite wowe focus yawe ibe intention, ni kubera icyo ukora icyo kintu aho kugira ngo ibe resulta. Avuga ko control ni illusion, ni ikintu wishyiramo, ni ibintu nyine utekereza mu mutwe ukumva ko he ngomba kukontrola ibintu. Rero akavuga kandi kuri icyo kintu cya control, nanone avugaho ku kintu cy'uko hari igihe abantu bashaka kuviva le passé, ibyatambutse, cyangwa se ugasanga umuntu ashaka kuba muri future, ugasanga focus ye ni ukuvuga ngo urumva ngimbi wanarabigenje gutyo, imba narabigenje gutyo, byaratangutse, nta kintu wabikoraho, ntacyo wabihinduraho. Cyangwa se ugashaka gutekereza ngo urumva ngo nzishima ngo ndamutse nimutse nkava mu Musanze ngo nkajya kuba mu mujyi wa Kigali. Cyangwa se ugasanga umuntu arishimye ngo urumva ngo kubera ko wowe ngo uba muri Korea ngo disi ngo wageze ibintu nk'ibyo. Ibyo ufiteho control ubu ngubu, ibyo ushobora kugiraho management, bari ibyo ufokasinga wo kugira ngo urebe le passé cyangwa se na future. Ikindi kintu yatanze urugero, yavuze bonde buzira kongera kugarukaho, ni ukuvuga nka traffic jam, ugasanga watwaye imodoka uratinze kubera ko abandi batumye wenda se bakumbaniye, ugashaka kugira nyine control, ukaba warakara. Ni iki kintu cyo kugira attachment, ni ikintu cyo gushaka nyine kuba en controle y'ibintu byose. Impamvu nibanze kuri controle, ubundi ninagambiye kuvuga ngo ndavuga kuri controle gusa, aba ariyo nza kwibandaho muri video kugira ngo mbahe umwanya wo gutekereza kuri bya bintu. Ni ukuri reba ibintu bitagushimisha, ibintu byinshi bitagushimisha, reka nka 90% ni ibintu ushaka gukontrola. Niba ugiye kugura isambusa ugasanga ukabonera kuguha serivisi mbi, kubera ko wifuza ko baguha serivisi nziza, kubera ko ushaka gukontrola serivisi nziza, nibyo bintu bituma ubabara cyangwa se urakara. Reka niyihute. Icya kabiri avuga ku kintu cyitwa conceit cyangwa se ikintu yise nka ego. Ego ni ka kantu duhora tuvuga ngo mumbabarire, ngo abagabo bagira ego. Ni ka
akantu ko kumva ko ni si yose ni wowe ukonta ni ngiyewe kampara voilà umunyarwanda yavuze neza ukumva ko ni wowe kampara mu bintu byose niba ari mwagiye mu nama niwe mwagiye mu bukwe ka ntangura urugero ugasanga uravuze ngo kuba iki ngiye batampereye ko iki atari ngiye waruye mbere kubira iki nyine ukumva ko isi itona autour de toi icyo ni kimwe mu bintu nabyo bituma umunezero w'umuntu utakara ugasanga ntagugira kindness kugira neza ugasanga ibintu byose nyine ni ngiyewe bampe bampe ugasanga wowe ntago utanga akavuga kuri ryo kugira ngo ureke ego yawe aho kugira ngo ikudomine shyira imbere kuba grateful ugomeze ugire gushima voilà ugira ikintu cyo gushima uburiwe ndetse no kubayo igihe cyose utekereza ko kubera icyo ni ngiye baheriho guha service kubera iki ako kantu njya nkagira Yangagira wenda tuvuge kubera iki uyu muntu dukorana nabyutse ngasanga si yampaye raporo kandi ugasanga wenda afite ibindi bintu byamuhugije sintekereze simbe kind singire izo mpuwe zo gutekereza kundi muntu nkumva he ni njye icyo ni cyakabiri avuga akavuga rero ku gisambo cya gatatu igisambo cya gatatu akaba ari cyo yise coveting akaba ari igisambo cyangwa se igisambo ni utangiriye hagati ni kuvuga ku gitabo cyitwa The Five Thieves of Happiness niba ari ako kantu ka gatanu kakwiba umunezero aka kantu karahari cyane nakajyanye nuko kwifuza ibyo abandi bafite ukaba uri umuntu utanyurwa na gatoya ukajya wumva utekereza ibitekerezo byawe ukabivuga ngo iyo mbandi nka runaka iyo aba ari ngiyewe byabugenze gutya iyo aba ari ngiyewe ufite agataye kameze gutya iyo aba ari ngiyewe ukunzwe bimeze gutya iyo aba ari ngiyewe bahatansiyo bimeze gutya cyangwa se ugasanga uhora nyine wikompara n'abandi tuvuge avuga indimi eshatu iyaba ari ngiye uvuga izo ndimi eshatu ibintu nyine bisanzwe iyaba ari ngiye waguza aka gakweto iyaba ari ngiye wakwafodinga ibintu runaka nyine iki ni kimwe mu bintu nabyo usanga bituma habaho kutishima akavuga ati ahubwo wagombye kwishimira abandi kuko iyo wishimiye abandi ntabwo ugira wa mwanya ntabwo bikugiraho amayifu yo gutekereza ngo iyo nza kuba nk'abandi bose akavuga ngo nyine ube grateful ushime ukuntu ubayeho ushime ibyo ufite noneho n'abandi uboneraho kubifuriza nyine gukomeza kugira ubuzima bwiza cya kandi rero John akomozaho ku bijyanye n'ibyo bisambo thieves of happiness akomoza n'ikintu cyitwa consumption oh my goodness ikintu cyo ku ibintu dushaka mu buzima ibintu ushaka ko bon consommation yaba ari bon inzoga kamvuge inzoga nubwo nta kintu bihuriyeho nabyo yaba se ari ikintu ibintu byo kurya reka mbivuge uburyo we abivuga avuga ko kumva ko buri gihe nimba hari icyo nakire niba hari icyo na cyinjiye mu buzima bwanjye ukumva ko aribwo uzishima ukumva ko ningura imodoka nibwo nzishima ukumva ko ningura ikanzu y'ubururu nibwo nzishima ukumva ko ningura umuneke ningura ugasanga aho kugira ngo wishimire ibintu ufite ubu ngubu ukumva ko hari ibindi ushaka ukumva ko nanjye ningira imana akura ko nabonye abandi bantu bajya muri Thailand nanjye nkajya mu ndege nibwo nzishima ukumva umunezero wawe uwo uwerekeje ku kwinjira muri Rwandeya ukavuga oya ngiwe ntagomba numva nishimye nge sindagiriye abandi bagira kubera ko nyine ntaragira experience runaka icyo ni ikindi kintu avuga akavuga ko uretse n'ibintu biri materiel sibyo hari igihe ujya nko muri vacances ukaba wateganyije kwambara kagakabutura kawe cyangwa kagakanzu kawe noneho imvura ikaba yagwa imvura igihe iguye rero ugasanga urarakaye bimwe bitabaho ubaye miserable hahandi ne vacances yawe uba utakiyinjuye nzi kubera ko isaha imwe imvura yaguye wari wateganyije guslinga no gufata amafoto byagenze gutyo ugasanga nyine consumption ugasanga ikintu cyo kwakira twaragize nyine priority arongera gakomoza ku bintu byo muri amarelation twese nk'abantu uba wumva ushaka gukundwa ariko arakubwira ati ni byiza ko ukundwa ariko rero nini rikagutekereza ko uzishima ari kuri mu relationship ariko ufite undi muntu guha urukundo nawe ujye ugerageza nyine wihe urukundo unezerwe deja n'ibyo ufite bo niba wari utegereje ko umuntu akugurira izo flowers it's fine inzo ndabona utazibona umve ko uraha
ukubayeho ukumeze ubwo ngubwo nyine biraguhagije ntutekereze ko buri gihe nibama runaka nambwira neza ufite umunezero wawe ntudepende no kuri kwakira nakiriye compliment nakiriye promotion nakiriye ujya umva ko ukuri nyine bihagije cya gatanu n'icyo ngiye gusorezaho rero akaba ari ikintu cyitwa comfort avuga ko iyo umaze kugira ibintu akamenyero nibyo bishobora gutuma kuba impamvu yo kutishima n'ubwo ngimaze kugira routine ubizi ko ndakanguka saa 12:20 ngiye koga n'ibiki byose aravuga ngo kubira iyo routine igeraho ngaho ikamera nk'ikiyobyabwenge ugasanga nta kintu kikunezeza nta excitement ibintu byose byabaye nyine ibintu menyereye akavuga ngo gerageze ushake change nuko uvuga ngo saa 12:20 aho kugira ngo uhitufate telefone shyiramo iminota 5 yo gusoma igitabo shyiramo iminota 5 yo gusenga shyiramo iminota 5 yo kumedita shyiramo iminota 5 yo gukora sport cyangwa se 20 ugerageze nyine kuva muri icyo kintu cha comfort ugerageze ku discovering a new stuff ugerageze ku develop a hobby nshya byo bintu nyine bituma umva ubuzima bwa butari static hari ikintu nyine kimpinduka iriho ikindi avuga ko comfort ituma ugira ibitekerezo biri negative kuko nyine ni bya bintu wamenyereye ufite nta kintu nta kantu gashya na kamwe karimo murakoze rero kuba mwampaye umwanya wanyu ntekereza ko iyi video ariyo yari ikwiye kujya hanze ku munsi nk'uyu wo kuwa mbere kugira ngo byibura ugire n'umwanya wo gutekereza ubwe nk'uyu munsi ugafata ukabigira wenda se nk'umukoro ukandika ukavuga uti uyu munsi wanjye wose ni ibiki byabayeho byambujije kwishima niba unafite n'umwanya uzasoma iki gitabo ni kigufi cyane gifite page 139 ukagabanyaho za zindi zose nge ntaruka ubwo navuga ko gifite nka page nk'ijana nk'icumi ni igitabo cyiza ni igitabo kirimo ama experience personnelle kandi ni igitabo ntikiza ko kidafite imbibi ntabwo kiri shingiye kuri religion ntabwo gishingiye kuki ni igitabo tout simplement kigamije le bien-être yawe ibihe byiza rero icyumweru cyiza bo mwaka uri murihuta ugiye kurangira nabwo mukomeze guhirwa ndetse no guhaha mukaronka mukagira n'ubuzima bwiza buzira umuzi ndabakunda cyane rero nitwa Bukize watubwira muri commentaire igitabo uri gusoma cyangwa se watubwira kimwe mu bintu ashaka kuba atavuze muri ibyo bintu bitanu twabonye ko bishobora kuba byiba umunezero ibyishimo byawe nibi utekereza ko yaba ata mentioning ibihe byiza rero bizu naho butaha bye.